kuko Imana yabanye natwe namwe mwabanye natwe muradukomeza mwagiye mudusura ni ikiro cyafashe igihe kirekire gusa ntimwarikiye aho mwagiye mudusura buri munsi turabibashimira cyane. Ikindi kuvuga kuri uyu mwana ni ibintu bikomeye cyane kandi bitoroshe. Umwana waje mu muryango wacu atuzanira ibyishimo byinshi gusa ntago twatekereza ko muri iyi myaka ashobora kugenda. Narabitekereje cyane ndareba mbona ni ibintu byari bigoye cyane kuri twe gusa Imana yagiye idushoboza iduha imbaraga uko biri ko turagenda dukomera. Ni umwana wakuze kuva atangiye kuvuga yanitaga papa mu bintu byose ukuntu twagendaga rimwe na rimwe nka papa we cyangwa se mama we baramubwira ngo ugende uzumwita ango akaza akambwira ngo papa yambwiye cyangwa mama yambwiye ngo papa ngo ngwite ango gusa n'ubundi byarangaga uwo yarazi ko ari anko wiwe ni nyirarume witwa Minyo akambwira ngo anko ni Minyo wowe uri papa gusa yari umwana nyine w'ibyishimo byinshi ariko si igitangaza cyane namwe murabizi abana bafite imyaka iriya myaka y'imyaka 4 n'abana badaba bafite ikibazo abana bafite ibyishimo bazana ibyishimo mu muryango niko biba bimeze nyine nta kibi abafite n'umuziranenge nkuko abandi bagiye babivuga ariko nkuko umushumba yabivuze abwira Jore ngo ushime Imana kuko ufite umwana mu ijoro ubu nanjye nashima ko mfite umwana wa mukuru wanjye cyangwa se umwana wanjye uri mu ijoro. Rero ndashima Imana cyane ko yabyemeye bampamagara ngo umwana yitabye Imana. Nari hano muri chambre babimbwira ntabwo nabyumvise bambwiye ngo narumvaje ngo se wampamagara se aguye baramugonze se arambwe ngo aguye mu mazi kubera ko ari wo mutwaye mubwira ko ngiye nibwira ko umwana none afite ubwoba nkuko ari wo mutwaye ariko umwana arababaye cyane. Nambaye imyenda ndi hano muri chambre mfata moto ndagenda mpamagara Minyo yarari Bukavu ndamubwira rero mwebwe ntimubimenyeshe Joli kuko ashobora kwikanga cyane. Mbimbwiye Joli nsanga gasaza kiwe gatoya ngo ni Keve kafashe telefone ya mama we gahita kamuhamagara karabimubwira kuko kahise kabimubwira direct yaramuhamagaye usarama ngo Joli imora shakufa. Joli yarampamagaye nari kuri moto ngiye kuko sinabyumvaga ndamubwira ngo bakubeshe umwana aguye mubaza mize nabi gusa ngiye kureba ntugire ikibazo. Naragiye mbona abantu nyine amakoro menshi bagenda bampamagara mbabwira ko umwana yikubise mu mazi ameze neza ntacu bitwaye. Ikintu niho nagiriye n'ikiniga ngeze Nyabugogo nibwo papa we yampamagaye arambaza ngo si yambwiye ijambo rimwe arambwira ngo se umwana wanje yishwe n'iki. Niho umutima nanjye waje naba byashoboka ko umwana yapfuye uko na papa we ari kubihamya yabivuze byashoboka ariko mubyikuramo kuko abantu benshi bagiye bampamagara noneho nkabashiramo imbaraga nkabo rero umwana ameze neza ntimugire ikibazo. Naragiye nshitse Muhanga kwa kundi ureba nyine ukareba abantu bari imbere y'inzu bari benshi nibwo naje kubona ko umwana koko yarangije. Nashitse mu nzu ndeba umwana hajyamye menye ko umwana yarangije koko nibwo mama we yatangiye kumpamagara sinongeye kumwitaba kuko yampamagaraga nafashe moto kugera Muhanga yagiye ampamagara inshuro nyinshi kamubwira ko umwana ari muzima ntagira ikibazo.
gusa maze kumenya realite nabuze icyo mubesha, yarampamagaye ndamwihorera. Papa we niwe wampamagaye ndamubwira mubwiza ukuri umwana yarangije koko. Gusa muri ako kanya narababaye pe, numva ndababaye mu mutima wanjye. Gusa hari indirimbo imwe yanje imwe iravuga ngo Mana wironkera ishimwe kuko ni wamuduhaye, yatubereye ibyishimo mu mwanya wawe, mu mwanya we muri ya myaka ine, kandi nico cari igihe ciwe. Mwese ndabashimira mu kuba mwadutabaye, kandi nihanganisha Jolie ndetse n'umugabo we bakomere, Imana izabashumbusha abandi. Arakoze. Urumva ko ari we wari papa we, ni we wari kumurerera abana biwe, kubera urukundo namukundaga, nkavuga ngo mvuze ngo nzabona asoje ishuri yazansiga ahari, nifuza kubona abana biwe kubera urukundo namukundaga. Murakoze. Ndagira ngo uyu mwanya twakire mama w'umwana Jolie agira icyo avuga ku uyu munsi wo guherekeza uyu mwana we w'imfura yari afite. Reka tumwegereze hano hanyuma agira icyo avuga. Nasoza turakurikira ijambo rya papa we utari hano, ariko hari message cyangwa se ijambo yavuze, abari ku buhanga bw'ibyuma baritunganye hanyuma baze kuritugezaho. Ijwi cyanjye ntabwo rimeze neza. Haleluya. Ndashima Imana yuko twabyutse, kuko hari ababyuka ntibirirwe, hari n'abaryama ntibabyuke, ariko kuba twebwe turi bazima, tumika umwuka bazima, Imana ishimwe. Ndashima Imana ku bwanyu, abantu bose bari hano, abatabashije kuza kubw'umwanya, akazi, turabizi yuko no munsi abenshi bari mutuzi, ariko mwebwe mwasize ibyanyu, Imana ibahereze umugisha. Kuva ku itariki 3 kugeza kuri uno munsi twarababonye, mu rugo mwaradusuye, mwatanze ibyanyu, mutanga imyanya yanyu kugira ngo muze mufatikanye natwe. Imana ibahereze umugisha. Ndashimira uyu muryango muri kubona ngaha shatsemo, uyu muryango wambereye umugisha, ungirira neza, uranyakira, urankunda, ndabakunda, nzakomeza mbakunde kuko mwarankunze, munkundira umwana. Kandi bajya bavuga ngo umuntu ugukunda agukundira n'umwana wawe. Mwarakoze, ntabwo nabona aho mpera ngo mvuge ngo uyu n'uyu n'uyu, ariko Imana ibahereze umugisha. Ndashimira famiye yanjye mvukamo. Premièrement ndashimira papa wanjye, ntabwo yahabaye. Imana imuhereze umugisha. Papa arankunda. Ndashimira famiye yose mvukamo. Mwarantabaye, mwarankunze, munyereka urukundo. Ntabwo nabona icyo mvuga nagiye nsita ngo uyu n'uyu n'uyu. Imana ibahereze umugisha. Ndashimira itorero ryanjye rya Calvary. Numvaga abantu bavuga Calvary, ariko narayibonye. Iri torero ni ryiza, ni umuryango, guhera ku buyobozi bukuru. Sinzi icyo navuga ku bwanyu, ndabakunda, nzakomeza mbakunde. Uru rukundo
Imana izabahereza imigisha. Ndashimira famiye mbarizwamo hano mu itorero, ni famiye nziza cyane, pere na mere, Mungu awabariki. Sinabona aho mera kuvuga urukundo mwanyeretse. Sindamara igihe kinini muri iri torero, ndimazemo umwaka, ariko banyeretse urukundo ntabona uko ntangira naho ndangiriza. Hari abatari bari mu Rwanda ariko baravuga ngo tugomba kuza guherekeza umwana wacu mu cyubahiro. Imana ibahereze umugisha famiye Rubeni. Ndashimira umutware wanjye, nanuduha umugisha wo gusama, turatwita yambaye hafi. Ndibuka amaze kubyara, maze ibyumweru bingahe, yatumye umuntu, njye nari ntuye i Muhanga, atuma umuntu aramuha umugore wanjye gift kuko yambyariye umwana mwiza. Sheri, warakoze, nubwo utahabonetse ariko warakoze. Ndabizi ko atari ubushake bwawe, ni igihe cy'Imana. Buri Imana igikora ibyo yishakiye, kandi mu bintu byiza tugomba gushima Imana. Haba hari impamvu Imana yabikoze uko nguko. Ndagushimira papa Emori, uri papa Emori, uri papa Emori ibihe byose. Warakoze, warakoze cyane. Wajyaga umbwira every day, Sheri, ujye usoza akazi vuba usanga umwana mu rugo. Jya ufata umunsi umwe mu cyumweru, ntukore wirirwane n'umwana. Igenda ahari nawe umwana ntakakubure, ajya kubona. Namurereye umwana neza, ndabihamya n'umutima wanjye. N'impamvu muri kubona nkomeye gutya, meze gutya, mpagaze ku maguru yanjye abiri. Nkuruye Emori we yari we muri njyewe, ntabwo nari kuba mpagaze gutya. Ariko kubera yuko turi abakristo, twamenye Imana. Mbere yuko Revera avuga ngo ushima Imana yuko ufite umuntu mu ijuru, njyewe nari narabitekereje. Ndavuga ngo ndashima Imana yuko njyewe yampaye urubuto rwamvuyemo rwicaranye n'Imana mu ijuru, kuko njyewe ntabwo Emori n'umuziranenge. Emori niwe ngiye kuvuga iminota nk'ingahe. Emori yambereye umugisha, abera umugisha umuryango wose, abana babaga iwanjye. Emori, permettez-moi gukoresha iryo jambo, naramukundaga ku buryo ntamusigiraga umukozi wenyine. Nkavuga, murabizi ko dukunda kubahindura, avuga ngo oya, ntabwo umwana asigara wenyine, nkamusigira umukozi, nkamusigira n'ubundi muntu ku ruhande. Kubera urukundo namukundaga, nkumva sindi safe. Ariko ikintu cyatwaye Emori ni igitangaza. Yari ataragera muri pisine n'umunsi n'umwe, ariko abona amazi aravuga ngo agiye muri pisine. Nirwo rwari rwaramugenewe. Nabuze inshuti yanjye, nabuze byose byanjye, yari byose, ariko kubera ko turi abakristo dufite icyizere. Emori yajyaga aza akambwira, akavuga nko muri salo twicaye, ngo mama wanjye ni mwiza, ngo ma uri mwiza, mama I love you so much. Yambwiye amagambo menshi. Emori yaricuraga akansoma, akamvumbata, umva ndatuje, umva nguwe neza. Yanyeretse urukundo. Le 26 yarambwiye ngo ma, nshaka kunjyana ahantu heza. Ndamubwira ngo oya. Arambwira ngo uranjyana ahantu heza. Arabyuka saa moya, yari yarangije kwambara imyenda. Nkajya mvuga mu nzu ngo narakujije, umwana asigaye yambika imyenda y'imyaka 4. Ndamubwira nibajya kukogoshesha kugira ngo mucike njye gusenga, ndakujyana. Namusohokanye le 26, mujyana ahantu heza. Le 3 aransiga,
yari kunsezera momoyi shoshomija I love you so much ndagukunda nakundaga imori ku buryo nabwiraga Imana nkayitanga nkayibwira ngo Mana uyu mwana uzame kumurerera abana biwe kubera urukundo namukundaga nkavuga ngo mvuze ngo nzabona asoje ishuri yazansiga ahari nifuza kubona abana biwe kubera urukundo namukundaga nta kintu namwimye ni ukuri tujye dukunda abana bacu ntawe umenya umwana wanjye nta kintu namwimye nta kintu papa we yamwimye najyaga mbwira papa wiwe ngo nkabwira imuri bwira papa gutya ako kanya papa kohereza amafaranga mo bifurije urugo ridashira murambabarira mumereze iminota nk'itatu dutambire muri bwana bwo mu rugo bwa Kevin na Grace n'abayibura n'abana twabanaga abasaza banjye n'abishwa b'umugabo wanjye twabanye kenshi ariko isirimbo muri akundaga Trezoro nkunda ancishirizamo agakorasi nkunda ancishirizamo agakorasi kavuga ngo ntazakureka wandagare niyo ndirimbo arasigaye aririmba buri munsi akavuga ngo ntazakureka wandagaye gahagarara muri saro akayiririmba ku buryo nabwiye abana muri ibi bihe by'ikirere ndababwira ngo mumbabarire ino ndirimbo mwe muretse kuyishiramo kuko mpita mbona imurahagaze imbere y'imeza rero munyihanganira abo bana muze duhagarare hano dusezere muri imuraguwe neza arishimye mwifurije urugo ridashira papa yarakoze icyo asabye turaza kugikora tumanuka ariko reka tubanze dusoze twebwe hano tugiye kumva ijambo rya papa we niturangiza haravuga sekuru nawe aravuga umunota mikeya kuko jori we byari ngombwa tumusigire n'iyo minota itatu hanyuma tuze kwakira abandi reka turyumve nimba bariteguye kugira ngo tuze gutambira rimwe Mira!
barakoze cyane, murakoze, mwasubira mu myanya. Rero uyu mwanya tugiye kuwuha ba nyirarume wa Joli, sori wa muri ariyo famiye ya Joli. Reka tubahe umwanya bakoreshe neza, hari ibyo twavuganye bari buvuge. Reka umwanya n'uwanyu, murakoze. Murakoze cyane. Reka mpamagara umwana wacu Joli nawe aze duhagararane hano niba gifite akabaraga kugira ngo tubashe kubihanganisha turi kumwe. Ntabwo tuza gutinda nkuko umuhesha amagambo yarabivuze, natwe turubahiriza umwanya. Dufite abantu batatu nibaza kuvuga. Turaza guhereza umwanya Pasiteri Muyumbe, se wabo wa Joli akaba na sekuru uyu mwana. Tuze guhereza mushiki wacu Nyamaneza kugira ngo hagarare ba nyirasenge wa Joli. Hanyuma turaza gusoza na mukuru wacu Pasiteri Amoni. Ndatekereza ko abantu bose baraza kubahiriza amasaha.